yakomeje mu Bugesera nta nkuri iyo byari ibintu se ibintu bisanzwe abanyabugesera ni ibintu bisanzwe gutsinda rero gukuramo Rayon Sports ni ibintu bisa ubwa mbere bikozwe byari kuba inkuru ari ubwa mbere bibaye kuko mwaka 2013 twarabikoze Michel ntabwo yasaze irimo rege mpamvu tujye tuyikora nuko ndahura nayo ubundi yabonetse yavamo rero nagira ngo ko iwacu mu Bugesera ntago ari inkuru kuba twakuyemo Rayon Sports nta nkuri iyo n'ubuvuye mu kanya twari mu myitozo mutoza aringinga arimo gutubwira ati gahunda ukuntu zimeze abakinnyi mu itonde bya Rayon Sports byarangiye utuno tutugura match ya championa na polisi ku munsi kwa gatanu umusibeje nta mwanya rero dufite kuza gutegeza ibya Rayon Sports gusohoka byo gahunda gusohoka ukuntu gahunda imeze perezida Gahigi yabisobanuye meya wa karere ka Bugesera Richard ati nta mpamvu yuko ikipe y'akarere ka Nyakarita nimba hasohoka ikipe y'abantu ku giti cyabo y'akarere gutasohoka iyo akarere igomba gusohoka ariko ngo harimo akantu abayobozi bikongeraho oya nagira ngo kugira ngo ibyo ngibyo bakuriyeho na ibyo bihuha bindi mwumva ngo nta gusohoka guhari byo ntago ari byo Bugesera ariko Bugesera tuzasohoka amakuru yanda ahari kugira ngo bizashoke ntihabeho n'inkomyi ngo kandi ntizasohoke rimwe nka bigorane birasaba ko buri muturage wese utinywa kari akarere yongeramo no kuba umukomisiyoneri w'umwuga kugira ngo ibanza bigurishwe n'abamunyi abantu hose abanyakigali aramini bibiri akarere kacu ka Bugesera n'ibibanza byinshi nta muntu ugamagara ngo irutire mu Bugesera nimwe mwiza na gutura mu Bugesera nimuze rero muhature tubahe ibibanza ubona ngo Bugesera gukina finali y'igikombe cy'amahoro ibibanza byikubye kane ntabwo kwikuba akarere ahubwo ni make byazamuye agaciro kuko abantu bamwumva gutura mu Bugesera ahubwo icyo turimo turibaza mubatura mu Bugesera aba ariyo murimo buri muturage wese agomba kuba afite akantu ko kongera k'umukomisiyoneri w'umwazi ariko risanzwe mu Bugesera wazise se ntuba wambutse ni nyoni hariya rigaba wazise ne wazise yubatse no mu Bugesera kabisa ibiga ambasade yariyo yubatse mu Bugesera ibyo ni ibintu byo kibuga cy'indege kiruzura tuzagurukira hariya ariko serious iri myitozo mu kanya twatimo turi ku myitozo neza hariya myitozo agendaga neza dushimire cyane umutoza wacu ari ingingo kanya rwose avuze ijambo rikomeye cyane cyo tugiye gutangira imyitozo tibakinnyi nagira ngo mbabwire yuko match ya Rayon Sports yarangiye turimo turitegura neza match na Police ubwo rero abavuga ngo tazasohoka sibyo tuzasohoka meze neza meze neza cyane Gahigi ati Gahigi ati kandi insinzi icecekesheje amagambo yanyu mukwiye kuba abanyamwuga ibintu byo kujya kuvuga ngo tuvuga cyane unizere ko mubyiboneye hano eee simbura ko yagwaga hakurya y'umuhanda hano idahari se nge ngusha imvura azi imvura yaravuye yaraguye koko ariko we nabwo wakangaye nabwo nabikubwiye wowe hano nkumbwira nti inkuba zizakubita ntabwo rero bwiye nkumbwira nti inkuba zizakubita mu Bugesera gusa mwari mwakabonye sinzi wavuze yuko ngo ngizamu ngo riba ritabonwe iyo bakina na Bugesera ninde hari ninasire Benjamin kwa Ben nabwo nakubwiye kwa Ben nabikubwiye nti ibintu bizabera mu Bugesera ni inkuba zizakubita ariko ntiyoriga impamvu ariko hari impamvu nyinshi y'inkuba umukino urangiye Salima wabonye ukuntu abakinnyi ba Police bamaze gutera penalty bose birukanka muri vestiaire Salima yasifuye ko umukino urangiye imvura iragwa koko ariko umukino wari urangiye of course ako kanya imvura iragwa iragwa ku buryo n'abantu babuze uko kugitanze urugero ko Police yinjiye muri vestiaire yambwiye nk'uko abari Police yinjiye muri vestiaire ni urugero nyine natangaga nako akunda ari wari uburyo hari uburyo wabonaga ko abariyo cyo kuraba najyaga numva ngo kugenda wabariyo ntabwo nari nakabibona ariko ngende ntabwo muyizi ariko urabura nabo se 76 bamanukaga gake gake uriya niko kantu mbakundira gihe ndabemera nanjye kenshi uriya ingoma yabo ingendo yabo irihariye ingendo yabo rero irihariye 99 yageze hasigayemo mbaraga bagenda neza none uko ubona umva discipline y'umureyi watsinzwe ingoma yasigayemo na kintu na kimwe imwe niyo yavugaga imwe ariko perezida yarayinogeje ari uburyo perezida yagiye kwa 77 dore ngiyi yiyongera ikindi kandi buri ibyo mwavuga byose mugomba kumenya ko Rayon Sports none zindo rero ni yabacyo ni yabare ibugezera ni iribaza ibyo mwavuga byose mugomba kumenya ko ikipe twa Rayon Sports izakina finali y'igikombe cy'amahoro y'abagore mu bari n'abategarugori nyuma yo gusezerera AS Kigali akaba yababwe katishije tike mu buryo rwose bukomeye cyane ibyishimo ni byinshi mu nzove n'ubu ngira ngo abantu bari kuvanya bwo mu murabibona ko imihanda irafunze aba rayon ntago bari butume mutambuka kuko bavuye gusezera AS Kigali mu nzove nyuma gusezera AS Kigali rero Rayon Sports Women Football Club itozwa n'umutoza Rwaka
ikaba igeze ku mukino wa nyuma mu buryo rwose bukomeye cyane isezereye tagabiri kubusa AS Kigali kanuzabure byose izakina n'ikipe yo murasirazuba yitwa Indangamirwa zarya byinshi Indangamirwa harya neza Sese Fatima ntiyazikomeje natsinze oya ni indanga indahangara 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 nizahehizo Nizo wacu marasirazuba ariko ngo bivuga ko ngo nizakabarondo Nizo wacu marasirazuba barondo ubwo marasirazuba tumeze neza dufite finale byiri mu bagabo no mu bakora intare marasirazuba mwayumvise kandi bose turakimanura mwayumvise be ntago twabura hamwe erega na police mu marasirazuba erega ndiyavukiye igishari na police erega niyo mu marasirazuba naho muri niyavukiye police naho muri mahagaze nawe kayise kugize naba police irya mu marasirazuba nibibara ivuka rya police fuse ni Nirwamagana. Sirwamagana. Ano rwose, ano Sirwamagana. Arega zose ni bashaka imaze kusanya bazijyana iyo ntacyo bitwaye. Yego. Icyagakwiza. Lyon Sport mo niza apa ngo ndindangamirwa cyane. Arabanukiza, arabanukiza. Ndangarwa, ndangarwa nizo ndi. Nizo ndi wogeza. Ndindangarwa nanjye. Ubwo bivuze ko mu ntego zo gutwara cyashambyona n'icyamahoro byiburi cyamahoro kirashoboka kukurikije. Ukurikije ikipe bazahura ku mukino wa nyuma na Rayon Sport icyamahoro. Ndangarwa turoroshye ariko ibyo ndi kuvuga ni. Gutyese bise byihina. Ushaka zo kugira ibyatsi gaye gutya. Oya, oya. Basigaye gutya byo nyine. Basigaye gutya. Asigaye cy'amahoro. Asigaye cy'amahoro. Kandi kirashoboka Rayon Sport. Rayon Sport zagitwara irakomeye. Gutya gusa. Irakomeye cyane. Gutya gusa. Ubu turabishaka byombi ivuyemo kirashoboka. Oya bisangiriza ari intego. Eh. Ariko mu ntego ikipe ntiravamo kubera ko kimwe kirashoboka. Gutya byari intego. Eh. Kimwe kirashoboka rwose felicitations kuri Rayon Sport Women Football Club. Ndetse n'umutoza wayo rwaka abiri mu twacya championa. Ariko ibugesera yarangiriye mu ngo umutagira ngo. Oye ibugesera. Iyo munzove se yari yoroshye. Yari yararangiriye. Niyo munzove ngo muzavuze. Niyo munzove ngo muzavuze. Niyo munzove ngo muzavuze. Nacha yari yararangiriye Kigali sinzi impamvu. Sinzi impamvu yari yo kujya mu bugesera yari iriyo sinari imbizi ariko yari yarangiriye Kigali rwose. Irige ni no munzove ngo ngumi yavuze. Ndabonye rwose abagare. Buri yari ibintu umuntu abari. Batabarana pe. Ni ngumi ni ngendo ni ngoma. So gwe rero aho bari twizereka ga prime bakongere akabaro gwa abagabo se uya Rayon Sport abana batagarugori abagabo beni nabwo bazi iyo bari gwa abagabo imanuke yose iyo ngere nese abagabo ntibayibonye bakoze iki bazakina umwanya wa gatatu se wowe wapfa kugera bazayihabwa bahukirinye bahutsinze yego rero gwe ubwo rero kuza kugira ngo baje gutumuta Kini saraborohera. Hey, nigasoji. Yeah, papa, nawo ntawo. Awuragi. Nigasoji kumanya gatatu. Cyane. Ni cyane umwanya gatatu no wagasoje. Yego umwaka we. Kandi kereza ntago mvukunda tagiye adakiye finale. Nago bikunda. Ubwo muje yaza uturiye bahuriye. Ari hatari. Turi kubona Mango Forge, turi kubona Kibogora Polytechnic na Jiridia Paper, turabana na Manifa Printing House, turi kubona Rwanda Form, River Trading Limited, NBG, Goshen Finance PLC, Ea Technologies Limited, Gorama Service Limited. Turi kumwe na Magazine Sport Class, Ecobank, RBC, Switch Off, Rwanda Revenue Authority ndetse na Mo Capital. Abo nabafatanye bikorwa turi kumwe muri ikiganiro kuri uyu mugoroba. Turinjira mu kipe ya FC Barcelona nyuma y'ibiganiro byahuje ubuyobozi bwa FC Barcelona n'umutoza Xavi Hernandez. Amakuru ava mu gihugu cya Espagne aravuga ko ntabwo bigeze bagera ku mwanzuro w'uko Barcelona yakomezanya na Xavi. Gikomeye cyane cy'ikipe ya FC Barcelona cyuko yagumana na Xavi Hernandez gusa impande zombi ntabwo zigeze zigirana ku mwanzuro ufatika amakuru akavuga yuko icyemezo cyangwa se umwanzuro